Ese hamagara ambulance, man, kuko ibi ntabwo ari ibi. Mu izina rya Yesu, ibi ni iki? Kandi yari muzima nk'ubundi, man. Hano hari ese ya hano hari urugorora, man, mufate, man. Umuntu yasaze, ntegereje gukiza, none muri kunangiza. Ndetse ngorora muzu. Unshinga nazagu. Cyambaye nka data. Sinjya guhamagaye. Wasanga ari ya ndaya nyagiyemo. Umutima waciye. Wamfashije? Dore amazi mu muhumuriye. Se ntazira abagore, man? Ntazira abagore. Natwe cyane ntabwo ari muzi. Ntazira abagore koko. Byarangiye rwose. Umena mu gutwi. Oh, adapfa, man, adapfa, man. Make wakihanganye. Mama ke. Fate. Igiti kiri hejuru yanjye cy'agasami gato kihwa. Kihe ni iki ngiki? Kuzi ugaruza ibyibwe, utanga ubutunzi, uvura inyatsi, ugira ibiki, ingo zatandukanye zeze ku bana zose zigatandukana, urabikora. Ndakuzi mutabazi rwose Rwamagana. Guciraho. Guciraho. Yaciriyeho, tureka byikorere. Muga arimo arahaguruka. Ubwo se mwebwe muri abatari gusa? Tumujyane. Haguruka. Genda. Mwebwe. Gake, genda gake, ntabwo. Ntareko se mwa. Tumujyane. Yesu. Arakurikiraho iki? Nari nguye kuko ndagasa. Nari mvuye, man. Iyi nkuru, man, iyi nkuru. Nambaye nka data. Mu izina rya Yesu. Ibi ni ikira? Ese ya. Ntabwo nanjye ndavunitse, man. Nanjye ndavunitse, man. Eh? Unahamagara ambulance, man, unahamagara ambulance, isi ya. Kuko ibi ntabwo ari ibi. Mu izina rya Yesu. Ibi ni iki? Ntabwo njyayo. Ntabwo najyayo da. Ntabwo nakubitamo ngo mbyemere. Mwana, mutipura. Ni iki koko mwakabyara? Dore n'abantu bahuruye da. Kandi yari muzima nk'ubundi, man. Uzi ko yari muzima, siya? Eh? Umutipe yabaye ikimana ko yari muzima. Ha. Umuntu wese, man, utamunteza, man. Umusaza reba, reba. Hano ushaka kunyinshi ndamukugera nshaka nyica. Mukurubona mu nzira, man, umuntu yasaze, man. Mukurubona mu nzira siyaka. Haragwa muri ruhura kandi hano ntabwo byemewe koca. Hano hari siya. Hano hari ruhura, man, mufate, man. Hano hari ruhura, man, mufate. Baba baba. Izina rya Yesu. Turamufata gute? Turamutabara gute? Umva, umva, umva. Ruhurura, man. Wahamagaye abantu muno bagatabara, man. Ese urabona badutaye, man? Baraduhamagaye. Hamagara n'abantu nyine batabara. Abantu badutabaye bari hano hafi. Amenama. Muzirike, man. Amenama. Iyi telefone batayimena we. Telefone, telefone. Hamagara mama Keza se. Mama kuri telefone. Kavuga mama Keza. Hamagara mama Keza. Ntabwo njya ku. Hamagara mama. Namubwa cyagiye ubyibuka. Ndamuri bari abagore. Nimba ari mama Keza. Nimba ari Mama Keza wamubwiye, man. Ufite muhamagara nyine. Si twamuhamagara mu kanya. Ndebe nimero. Mukeze hano. Ngo mugore we sha. Umugore wawe wari hehe? Mwabwiye mukeze akaza agafata umugore we, man. Mumugore afata umugabo we. Asha, mwadutabaye mwabagabo. Reba, barihagarariye, mwareba gafata umuntu hano. Muri mu biki? Araga muri ruhurura makabyara. We. Mwamufashe se, man? None se wowe ko kujya kunabaye? Nzi ko urimo kumuhungu ufite ubwoba, wamufashe. Mama ke, wowe dore ukuntu byabaye. Byagenze bite se? Ese byawe ibi ni ibiki? Isya. We, mama. Ntacyo mubi. Isya. Mama ke. Byagenze bite? Eh, narabivuze. Aho ntabwo mpari. Aho ntabwo mpari. Aho ntabwo mpari. Reba, yaguye muri ruhurura yasaze. Hapfa hapfa. Mwana. Mugore wanjye. Hapfa genda ugenda. Dore mama kaza ngo. Dore mama kaza ngo. Dore mama kaza. Nta data. Arica umugore n'akazi kanyu. Byagenze bite se kandi? Ate yasaze. Icara hasi. Ko Nta ko ntamwumvira se? Mama ke, yaba nguri umurozi, nta murozi. Mama ke, nta murozi. Se mwamaga ko ati make. Baramuruje. Bangu gutabaye. Byagenze bite? Cyaye ntabwo. Umugore wanjye makaza ari he? Nta nubwo asikara muri kumwe. Ntabwo arabimenye, ntabwo arabimenye. Make. Abantu b'ina ntabwo batabara mana. Dore barihagarariye, man. Reba ukuntu bashungiye. Ndebera pe. Muri kano bihore. Reba ukuntu uri kwambara ubusa ariko Reba ukuntu yabaye, ukuntu yari umusore mwiza disi. Hafi umuheto. Kurikira, urabona ukuntu kikugize. Rebera. Warega n'umugabo mugenzi wacu ntabwo twamutera. Ariko wa mugani. Ntabwo twamutera. Umuvandimwe none. Byagenze bite? Fata uwo mugabo, man, mufate uwo mugabo isi mumuzirike, man. Baretse gato. Fata wa mugabo. Ariko mureke. Fata wa mugabo wawe. Usa n'uwa. Uyu Ni umuturanyi, ni umuturanyi. Umuturanyi. Ntabwo mbishaka. Amake. Mba mwamuretse. Muretse. Mwamuretse nyine, mwamuretse, mwamuretse. Twamusanze iwe. Murakushe, murakushe. Aha kwisi. Muntabare, muntabare, arangije, arangije. Kamera tuvane amajwi n'amashusho. Ibi ngibi ntabwo byaba ari sawa. Narabivuze. Ahubwo mushake ubutabazi, man. Umugabo murakoze. Umugore. Murakoze. Umugabo wanjye afite ukuntu umutwara. Amazi. Namurekwe. Ukubita umuntu. Bihore. Ntabwo nkuciye. Wanshinga. Wanshinga nazagu. Amazi na data. Nazagurushya. Uretse mwere. Ugende. Cyo ushinga ko. Atukuranda mwe. Turatabaye none baradukubise. Reba hano n'inkoni. Turatabaye none baradukubise. Amazi na data. Ni ikira. N'umugore asa nawe n'umusazi. Muvandimwe. Reka uyu mugabo wawe mu mutwe, turebe umutwe wawe. Unama turebe. Musa, urimo kubona ibikiranga. Dore n'amabuye. Mbonye umuntu yasaze. Ngejeje gukiza. None muri kuntangira. Ndetse umugore uramuzi. Baje. Nubwo yaje. Ariko ndi kumva ngo ni umugore wiwe. Wari unyitura ibyo? Wari unyitura ibyo? Oya, buretse. Oya, mbaretse iki? Hagarara ariko umugabo ari. Mubirimo. Eh? Ubundi gute umenya hano umugabo wanjye ari? Muganire neza, man. Hano umugabo wanjye ari. Kamerama. Nimugere ntabwo ndi bo. Amazi nka data. Ibi ni ikira. Oh, mufatire mwana. Fatira umugore atanye. Ibeshye. Fatira umugore, man. Ibeshye. Ako okay. Tabara mwana tabara. Mpamvu arangije. Agiye. Reka we. Tari. Ikintu kigiye nka data. Kandi Uriya mugore ntabwo uriya mugabo ntabwo muzi. nzi ko ndabo bose basaze, man. Umva se. Uyu Ugeze gupfa umugore. uyu nkuni kinkubise, man. Yego. Ewe. Gupfa umugore. Uyu nkuni Uriya kinkubise. mugore watwite. Witwa mama Keza n'umugabo we. Bose n'abasazi. Bose n'abasazi. Urumva? Do. Uramye bagiye gusambanya. Noneho urumva? Umwe aravuga ngo twese tumuhombe. Baramuhomba. Nuko bigenze. Baramurangira. Bose ninde ubiri inyuma? Sureba. Mama ke. Isya, sureba. Mama ke. Sureba. Mama ke watuje. Tuza. Mama ke watuje. Nase ryamurozi. Kize kugira cyo Nase ryamurozi. Ntago ari ryamurozi. Sureba ibintu. Ntabwo Sureba ari ibintu ryamurozi. unkorera. Mama ke ngaho nyicira noneho. Isya, sureba ibintu. Nyine nyicira. Nyine nyicira. Hunga mana batakwica. Naruse ryamuroza. Ndagutabaje, ndagutabaje none nyituye. Subaza ni wanjye. Gira neza ngo wigendere. Subaza ni wanjye. Nta kibazo. Subaza Kora ni ibyo ukora, wanjye. nta kibazo. Subaza ni wanjye abantu bose. Mama ke. Mama ke. Abadukurikira mujya mubireba. Nabona umusazi. Kazi ndanza bakareka. Bajya banga ngo barambuze. Mama ke. Urebe, urebe. Eh? Cyangwa inka data. Umugabo. Mama yawe itunga. Guma aho ngaho. Sibyo. Babara njye tajya unyikubita. Nkorera. Tajya unyikubitira. Urebe ibintu uba ujyamo. Tajya unyikubitira rwose. Mama ke. Yewe ndi umuturanyi. Azeba. Aze kudutabara mama ke. Yewe wa mu Mama ke aze kudutabara. Mama ke. biri kubera hano. Nijye wa muturanyi wanyu baharamwe ruguru hamwe haruguru. Mama ke. Tujya gutabara ni ikintu twituye. Ugira umutima wa kimuntu. Muvandi, we ntabyo uzi njye ndabizi. Ko ndazi bose bagiye kurwara. Tugomba kumushakira umuganga. Tugomba kumushakira Ni umuganga. umuganga mana, shaka umuganga original kandi bose bavure. Bose bavure. Makaza ntabwo ari umusazi. So nagereka muri jiji. Reba hariya umuzungu. Wongeye ndimo ndamureba uyu Wagira nguyu. ni umuzungu ingure. Isura yabaye umukara. Yanahuye. Waduye ku mazi garapfa. Yanahuye do. Reba waduye ku mazi make yatwashe mu numuka. Nahana abagome mana. Nta nicyo mwanavuga. Ngandebera mana. Ndeko ntora nta bagome Tuzana mana. amazi mugabo. Reba do. Sinjyaguhamagaye. Wasanga ari ya ndaya nyagiyemo. Urebe. Kamerama, mba hafi noneho nawe. Inkweto zawe. Byanze byanyuze. Tujye kumwora ku na Sadifu. Amaze iminsi ibiri yarasaze. Ukuntu ari umusore mwiza uryibuka ukuntu yasaga, None mumfasha. ukuntu yambaraga. Hariya bamwoze. Bamwoze muhamagare muganga ariko. Muganga. Turamushyira muganga. Tumujyamo yashi. Zana amazi mwana, zana amazi. Wamfashije. Zana amazi mu muhumuri. Musuke mu mutwe. Oya bazi neza. Mwicaze, musuke mu mutwe. Gake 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 gake. Musuke mu mutwe. Gake gake kuko ibyo bintu ni bibi cyane. Banza urye iryo taka ryawe nawe. Bamukumusha imitaka mu mutwe nawe. Nawe bya. Mutangiza urwo rukweto. Umuntu yarimo arapfa nawe urazana imikino. Ngamaze iminsi ibiri mani hano. Nyuma y'ikiganiro babonye. Kweri muzima. Ariko mose cya twasohoye. Maze kuyisobama magati wa muvana. Reba baba. Ese ntazira abagore mani? Ntazira abagore. Natwe cyane ntabwo ari muzi. Ntazira abagore koko. Byarangiye rwose. Umena mu gutwi. Adapfa mana, adapfa mana umuntu. Fasha duterure. Umuntu mana afite agaciro mu gihugu. Wake fasha telefone yanjye turiterura nura mugabo. Uyu mugabo nta mutima. Hangane mama kwihangana. Terura tujyane arakumva na moto. Bitubambwa moto mana. Sinajye tugende duhaga. Batuye kujya kwa muganga. Kwa muganga. Nuru nyine. Sema mugezeho n'amaguru. Mutabazi Imana ajya avura ibisazi ikatwereka ibyakozwe n'abandi. Mukwihangana. Hangane mama kwe. Basi, yarimo guturufuza Imana do. Akiri Imana irahari. Tumujyane kuyirakana. Muganga se yamusanze hano. Kwa muganga. Wahamagara muganga akamusanga hano. Muganga. Araza. Cyatuma no kuri telefone aravuga. Kuri telefone Imana se ubona umuntu yarimo aradupfana. Noneho reka tumujyane muri kano gatuza. Hano hari n'amazi. Reka turyame. Uryamye umugabo. Mugabo muryame. Amazi aranywebwa ra? Ushaka kunywa amazi? Nawe umufashe. Mama ke. Aba we. Mama ke narabivuze. Telefone cyawe. Umuturanyi wawe. Mama ke. Mama ke wakihanganye. Mama ke. Mama ke nkutabaje ariko ndi umwana mubi. Mama ke nkutabaje ndi umwana mubi. Uratinya Imana avugisha ukuri. Yego. Mama ke yego. Ndi umwana kuko naguhamagaye. Mama ke ndi umwana mubi. Abakunzi ba Kigali News mu bice byatandukanye. Uyu muvandimwe dore mama ke aramwanga ngo inda yawe ngirimo. Uyu mwana uzavuka inda yawe irimo. Mama ke ni baba we. Uyu mwana wawe uzavuka. Ariko arimo aravuga ngo umugore wanyu mama ke, umugore mama ke. Ariko wa mugore wawe cyangwa aramuroze. Tuzaganira nawe. Mama ke. Ngiye gusoreza hano. Mama ke ntabwo nawe binyituye. Ibikiza ariko ubundi ibintu byose bitangira atari wowe. Si wowe ubikora kandi. Naramurangiye. Naramurangiye. Nyine Nakoze ikosa. Wenda yaba sibyo? Yego. Reka. Kamarama. Karama. Wambaye nimero zazo nzamutabaza. Iyaba ataraje. Hariya buretse nzi kurebera inzu. Za muganga, eh. Iyaba ataraje kundeba, yagakwiriye kuba ari amahoro. Ndabeshya? Ndabeshya? Oya. None se ntabwo ari wowe wabiteye? Reka andika 07, andika 07, andika 07 90. Ntabwo namubwiye isake ikintu azanzanira, ntabwo nabikubwiye. None se ko ari cyo? Andika 0790. Uretse. Wewe asema urebe, urebe kamera, urebe. Ngufashe uzandike. Urebe nyine wese ngufashe nawe uzandike. Nandike muganga. Eh, mutabazi, 0790. Wowe tuza, yarafite, tuza, tuza moke. Sha. 0790. 0. 790. 790. 30. 30. 35. 35. 28. 28. Yitwa Mutabazi. Mutabazi. Muhamagara dufashe. Yawe. Ariko reka nsoreze hano mani, ubu ngubu si ngibi. Reka umva. Kamera, akira ibikamera byawe. Reka tunyereke amagara. Akira ibikamera byawe. Do. Dore amaso duhembuye nayo. Ahamagare, ibyo dusaba byose turabimufashamo, sibyo? Nari. Ariko tugomba kumenya iki umubiri inyuma wamubwira murayirukana mama nawe muramuhamagara. Yego se. Nyuma y'iminota 2 muganga aratubwiye ngo urumva hari ibyo dusabye tumwoherereje, hari n'amafaranga tuvuge ngo tumuhe ngo ajye kwerekana ikimenyetso. Yego mama ke. Abadukurikiye, iyi nkuru yanjye ariko isorezwa, reka isorezwe aho muganga turebe byakora. Nyuma y'ingibi araza kutubwira ibigiye bitandukanye kandi tuzamenya ukuri. Abadukurikiye rero, nyuma y'ibyo mubonye, hashize iminota igera muri 30 tukica hano, twamagiye mu muganga Mutabazi, hari ibyo yatubwiye, hari n'ibyo twakoze. Reka tumuhamagare. Ndabeshya, Cyubahiro? Muhamagaye, niko bimeze, umuntu tumutabara. Kubera ko mama Keza nawe ariko nkwiyamye kumwe ngo byose ni njyewe. None se nimba Wowe se? nyine buretse si njyewe se, cya gihe mbere kutambwiye ngo byose ni njyewe? None se ubundi ntabwo wowe nakwiyemye kubuza ahantu ntuye? Kuba ndimo ndasa, kuba ndimo ndakurahiye, kuba ndimo ndasagura iki nuko se niyanze sha, mujya mubyihorera. None se njyewe kuba nica ahangaha? Ni inyungu zose. Umugabo se ntabwo yaguteye inda? Iyo ndutwite se ni amabuye utwite? Mbabara w'insazi. Nase ni amabuye utwite? Se narakujugunya. Reka njye nikorere ibyanjye. Amafaranga se mutange bayampaye? Kamerama. Ubu si uyu musore ni uku yasaga mbere, ntabwo umunsi ukuntu yabaga akeye. Se narakujugunya ahangaha muri uwo mugezi. Nyine tuzatugira neza mutwitire inaha. Ukuri tugiye kukumenya. N'amazi. Reka tuze tumenye ukuri ko Twumve ukuri, usura. ntabwo tuzabikoze. Muga Kanda Buretse akanyenyeri gato. cyohereza iyi njyana. Umutipe yaza sha ngo mama Keza wanjye, katwumve ukuri. Isi yanjye nyine. Batitaba se, reka isambange imyumbati. Alo muga, nari nanjye kuguhamagara. Ibyo wansabye byose nabibonye, eh? Amafoto n'amazina byose nabikoze, nabikohereje n'aya mafaranga 85,500. Ngo iki aka kana barakaroze? Ngo iki? Ngo yarazwe n'inshuti y'aka kagore gafite ubudirede. Wambwiye ariko nkumva. Ngo yarazwe n'inshuti y'uno mugore ufite amadirede, aratwite nyine, n'umugore we nyine yamuteye inda muga nkuko. None se mugabo, uradufasha iki? Ibyo dusabye twabikoze, hanyuma ibisigaye tukazabigukorera washoje igikorwa. Se ntabwo ndi kumva. Eh? Ni umunyamakuru muvugana nk'uko nimwe ndabibafashamo. Yego, ndakumva mutaba. Yego, fate igiti kiri hejuru yanjye nca agasambi gato kihwa. Ni iki ngiki? Ndimo ndakibona igiti kiwe. Iki ngiki kivura uburemba shaka kana. Kivura uburemba. Kana basize. Baramuroze kandi arogwa n'umugore w'inshuti y'uyu nguyu. Gushaka akana, ariko uwamuroze yakizamuha ibihano shaka kana. Muzamujyana uwamuroze. Tuzamwica, ushaka tuzamusaza, ushaka tuzamukora iki wakana we? Oya, ntabwo umuntu wese yagira nabi ngo yiturwe nabi, ariko nawe noneho wazamujyana umuga. Ariko ushaka ukuri ko umubazi wakana we, ntabwo ujya mu bantu bagirira abandi ba nabi sha wakana. Ah, ndakuzi, ugaruza ibyibwe, utanga ubutunzi, uvura inyatsi, ugira ibiki, ingo zatandukanye zaziye ku bana zose zigatandukana, urabikora, ndakuzi mutabazi rwose Rwamagana. Nabi sha wakana we. Ngo ngere ngo mfate ngo igiti Nabi. Akurahiye. Dore ni iki ngiki Oga. ubwo ngubwo. Ko hariyo amahwa Hano wewe narakizanye. Oga. Kirajomba nagira ari witonze. Oga, ko mfashe ishami ryacyo, nta kibazo, mfate ishami. Yafata gatoya wakana we. Ndagaha gato. Gukandagiraho. Aka ngaka. Agaho kamwe. Si wabikoze neza. Antonda ariko. Ko kubwereko. Yego. Ubundi bisa. Nabikoze, maze wasize aho ngaho. Papa, nta gahinda mfite utakitayeho. Witonde vuga. Asa mukurikira gutya fanga nanze isura yansubi, yego muga. Iyo umugore aciriwe wakana we. Guciraho. Guciraho, yaciriyeho. Yakiriye wakana we. Kiro kabiri yabikoze. Ujomba uwo mu gahanga ashaka. Njyewe se njombeho nazombyeho. Cyane. Utamwica, utamwica. Utamwica ariko. Nazombyeho. Kugeza gato yashaka itazazamuka mwana we. Ntegereze gato. Agiye kuzanzamuka nose arakurakiye kimuga aretakira. Dore umutima utangiye kugera. Kagiye gupfa se kandi kagiye gupfa. Eh. Urabona tugiye gupfa isi. Mumite mucira kuri uru rugo wandetse se wandetse, ah, urebe wake wandetse nyine ndetse asunika nyine se wandetse kamwe urebe. Siko ko muganga. Ngo mujye mucira kuri uyu mugore, kuri umugore ufite utudirede, none se muga nagakira bya nyabyo cyangwa no kugira ngo agere mu rugo ibintu urabyikorera? Umeze Arahagurutse. Ibindi karabyikorera. Arahagurutse. Mufasha ahubwo mwicaze. Arahagurutse, reka muganga agiye kubyikorera. Arimo arahaguruka, reka turebe, mureke turamamuke. Genda gake mugenzi gake. Turebe, tureke abyikorere, muga arimo arahaguruka. Ubwo se mwebwe muri abatari gusa. Tumujyane. Haguruka Genda mwebwe. gake, genda gake ahubwo. Ariko se mwa. Tumujyane. Yesu. Arakurikiraho iki? Arimo aribarangura muga. Kadashaka kumuruhura. Arimo aribarangura muga, muganga afite imbaraga, reka turebe muke babaretse. Muke Muga arimo arigaragura, ntabwo arabyuka, arimo arigaragura. Ubundi si kutumbwira ngo nindeke ku mugabo wanjye waneye inda kwe. Ngo niwe uri bukubikwa, muke baretse. Ni uri kubikora siko. Muganga arimo arabikora ariko waretse mubwira ase ubundi waretse ndagusiga hano nigende. Kubaganya muke sigo. Arakigaragura muga, komeza utubwire. Baragwamo hariya we. Arahita arahagurutse, ngo iki? Ngo cya giti. Ngo cya giti natse mwigire. Ngo kimukubita. Cya giti natse mwigire. Ngo cya giti murekuze muganga, niba akora ibyo bamurekuje ngo tumucyure iwawe, nongere mukubite kama ngo ni mukubite. Mukubite. Yego. Mukubite inka. Yego. Mushorere nkushoreye inka. Yego, mucyure wabo kwa mugore. Muke wazana ngo ni mucyure wa ngo mucyure wawe nyine umugabo no vugana nawe kamara ngo vugana nawe. Vugishize umuganga. Wi mubyeyi. Vugana na muganga. Wi. Mujyane mu rugo. Arahita akira se. Ngo nguki? Ngo mujyane, umva ibindi birakurikiranye. Ibindi Ngo mujyane unose urabona atarimo areguka. Ko ndagenda yunama. Mujyane gake utamwirukansa ariko udahwerera mu nzira. Ari kugenda yunamye nicyo kibazo. Arakira. Isi ya. Mubwire. Isi ya. Ibyanyu nabyirangirije. Ngarakira. None si ibyo yakoze uracyabona atatomboka? Woze ahantu yamanutse wowe. Uzane kubise ku ntangano hameze. Umva mama ke. Arakira koko. Mujyane wongere None nabyirangirije. se. None se muga? Mugabo, ndetse ko nkibariza ibibazo byanjye ubundi. Nyine bujyana umugabo wawe, murekuze turebe. Murekure yijyane. Murekure. Muga. Mwegera byumva. None se Zana ngufashe bamwumva ariko. umugabo wanjye ninde wamuroze? Babivuze numva. Ngo mushuti wawe. Umushuti wanjye. Ngo wa mugore. Hari umugore nigeze kubasangana. Ngo ni uwo ngo nyine twabivuze nyine. Nyagasani we. Kamerama, turashoje ibyacu. Reka ubwo Turabishoje. ibindi muganga bikora. Abakurikiye Kigali News 500, reka dusoreze hano. Ni ka kazi gakomeye kandi katoroshye. Imana ibarinde ibinini bakurikiye.